ukigera ku cyumba cy'itora uzasanga umuseseri wa mbere asuzuma imyirondoro yawe nibariyo ugane ku museseri wa kabiri aguhe urupapuro rw'itora utoreraho perezida wa repubulika winjire mu bwihugiko bwagenewe gutorerwamo perezida wa repubulika utore ujyane urwo rupapuro mu gasanduku ushyiramo urupapuro watoreyeho umukandida wawe ujye ku museseri wa kangahe aguhe urupapuro rwagenewe gutorerwaho abadepite ujya mu bwihugiko bwagenewe gutorerwamo abadepite utore ujyane urwo rupapuro mu gasanduku kagenewe abadepite hanyuma ujye ku museseri wa kangahe yemeze neza ko watoye usohoke mu cyumba cy'itora.